kandi
neza ugiye komora cyangwa se ugiye kuvura igisebe urabanza ukacyoza ukagikuta cyamara kubona ko gikeye wasigaho umuti wa muti urajyana kugira ngo ushobore gukirwa mu kwanza kubabara ngo nka mushimira bamwe bavuga ko bari mu opposition baje bagafata ubuhungiro nabo bagashinga amashyaka yabo ariko bakaba bataragerageye batangiza batangaza uko kurwanya kwigira fr Rwigema mbere kamaze tuvugaho kuri icyo hanyuma icyo yagisubiraho mu kanya esatigiye neza kandi ibintu abanyarwanda kongera kwibeshya umuntu urabacyura afite inyungu ze bwite afite ivomero ye bwite Rwigema urahaye amata uwayakamiye uwayagize umuntu ubavanye ku cyavu niwe wamwishe ubu niwe perezida ariko kugira ngo bashoboke niyo mpamvu mbere yuko umwana ubwiyunge nyakurinde n'isanamitima ariko ejo navuze ku batutsi uvuga no ku bahutu reka uyu munsi avuge ku batutsi abatutsi benshi barakubanganye kandi bateterwa na bene wacu abantu bayoboraga DMI bakwiza ibihuha bati Rwigema yishwe na Bunyenyezi leta Bunyenyezi imana y'igihugu idashira Dr. Bayingana ariko bazi neza ko ababikoze kandi kuko bafashije kuvuza kukwiza ibyo bihuha nabo baragororewe ntabwo ndumva neza Kayumba Banyamwasa wayoboraga DMI y'ishyamba akayinagira mu gihugu nta na rimwe tumva kuri radiyo yavuze urupfu rwa Rwigema nta na rimwe tumva yavuze urupfu wabishe Bayingana na Bunyenyezi kandi bazi ko aribo babishe nk'uko bashobora ngo upende abisobanura kuko apfa hagati y'itariki 2023 perezida Kagame amaze kuhava ubwo yari azanye na inyumba kandi amaze kubona nawo bagahumura maze DMI bari wewe DMI bakwiza ibihuha mu banyarwanda abanyarwanda bakwiza ibihuha bati Bunyenyezi na Bayingana nibo bishe Rwigema kuko baramusuzuga ko atizi kandi bo barizi bivuga ngo imiryango ya Bayingana n'inshuti za Bayingana na Dr. Bunyenyezi barakomeretse barahubanganye abenshi ntibashobora gusubira mu gihugu nabo mu gihugu barumva kubera ko bafite ikimara ko bishe kuko abavandimwe babo bishe Fred Rwigema tukaba tuvutse Kayumba kuko ntiyashaka gucyura abanyarwanda ntiyakunda abanyarwanda kuko atarashyira ahagaragara urupfu rwa nyakwigendera Rwigema ngo tubwire ko inshuti ye Perezida Kagame bakoranaga uburyo bwose n'igihe cy'uwo mwijima ni byiza ko abantu bagomba gutangira guhaguruka radio ikamba radio
gushakisha ubuzima ko bwacya hanyuma nawe nawe amubeshya ko amuhereza kujya mu intelligence atangiye batangiye gufatanya kubaka intelligence aho niho haboneye icyuho cyo kugira ngo ashobore gushaka abo murangiza kuko undi azi ko afite inshuti afite murumuna nawe afite umuvandimwe wizeye cyane cyane ko wanakoranye n'umuntu uhambira toro gahungi aramwizera nawe umubakiramo bashakaga nawe aho ntiwaboneye umwanya wo gushyirana mwabe cyane cyane kugira ngo ushobore kumwica aho niwe ashoboye kugera ku ntsinzi ye kuko ntibigateguye kera umuntu ari intelligence umuntu umwizeye mbere yo kuhereza umuntu kuba ayoboye intelligence ni uko umwizeye kandi ni uko kuba aguha amakuru ya nyuma ahe ashema aherukanye ayo niyo mahirwe yakoresheje kugira ngo rero ashobore kumurangiza ariko yari akunzwe nawe kugira ngo bagere ku ntsinzi ni uko kuko babeshya abanyarwanda ko atapfuye ahari abantu bakagenda muri icyo cyizere ko ahari yakoresheje kugira ngo agere kuri ikintu cyo navuga nti kubona abantu bayoboye ndetse akayumva nyamwasa atarigeze apfa rero ngo bavuge urupfu rwa Rwigema ukuntu bamwishe ukuntu yishwe n'ukuntu yapfuye Bunyenyezi eti bayingana kadogo karangwa abo bagiye bapfa mu buryo butazwi adamu waswa abo ni abantu bapfuye mu bintu by'amazi aganye ibitaro utashobora sopa bakirwa rero ni byiza cyo kugira ngo tubanze tugire ubwanisiti tubwize abanyarwanda kuri turebe neza ko hari itandukano yaba ari itandukano hagati yakayumba nyamwasa na Kagame ntabwo rero nibyiza kugira ngo abantu bongere bagere mu kigali baheke umuntu bamugezeyo ahubwo ari ushubi uwo bashyizeho ko baribeshya abanyarwanda ubona isa abanyarwanda kugira ngo basabe imana nyir'ijuru ntibategure umuyobozi mwiza ariko nzi neza ashidikanya kuba yateguye ahari kandi azamuriza abanyarwanda azabona muri icumu bakavana inkota mu rwubati abantu bagatangira gushima ese wanishe batangira guhimbaza rwose ibihombaga kuba noneho bakabona amahoro atari ukugira ngo twongere kubona ucamure n'imiborongo aho ni cyo usaba kugira bahaguruke babwire abantu ukuri imana iwongera umugisha murakoze cyane kugira ngo niba tubwiriza abanyarwanda ujya kukiza abavandimwe muri kasi y'ibintu ahagaragara bavuga kuba amuse kigoroye kandi ngo abandi bo babe abicanye mureke dushase zobe ariyo mpamvu natangiye kuvuga nti nk'imiryango ya Mjr Bunyenyezi bayingana nayo yarahubanganye n'ubu yarahubanganye kuba barushe inkuru bajya mu pende yavuze barushaho guhubanganya bakeneye ubegera hafi akababungabunga akabahumuriza kuko babuje ibyo batari baziho bakoze murakoze mukozi w'imana abanyamuryango ba victoria umuhozi witwa barimo babujwe irengero bamungwa mukomeze mudusengere barafinda fred na intaganda bari mu kaga bari mu mazi abira ijoro burira tirintiricya ariko ndashaka kubakomeza ko nsaba n'imana kugira ngo irusheho kumugotesha amaraso y'umwana wayo kugira ngo imana ikomeze ibakingire ibikuta ikingire ibibazo bihari bibugarije hakoreshejwe byose bakomeze biringire imana izabakiza kandi izaduhuza dufatanye kubaka urwatubyaye twese murakoze cyane kubw'ibyo bisobanuro byiza muduhaye.